Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi ndabasuhuje, turi kuwa mbere tariki ya 17 z'ukwezi kwa 12 muri 2018. Nkuko mubimenyereye rero tugiye gusesengura amakuru yaranze icyumweru turangije cyo kuva ku itariki 10 kugera ku itariki ya 16 z'uku kwezi. Inkuru yaranze kiriya cyumweru nyamukuru ni umushyikirano wabaye mu Rwanda, wabaye Kigali kuva ku itariki ya 14 kugera ku ya 14, no kuvuga mbese kuva ku wa 4 kugera ku wa 5. Ni umushyikirano rero wabaye iminsi 2. Niwo turi bwibandeho turebe ibyavugiwemo, turebe niba hari icyo wagezeho. Turi buze rero no kureba n'andi makuru avunaguye yavuzwe muri iki cyumweru gishize. Duhereye kuri ya mushyikirano wabaye ku wa 4 no ku wa 5. Uwo muhango rero wafunguwe na Perezida Kagame. Mu ijambo yagejeje ku bari bahari yagarutse kuri porogaramu ya leta cyane cyane, ariko ngiye icyo nafashemo kandi ni ibintu duhora tuvuga ni byerekeye uburezi. Iyo muri iryo jambo rye usanga nawe yaravuze ko uburezi bugomba kuba butagenda neza, kandi koko nibyo. Ngira ngo twababwiye abana barangiza kwiga batazi kwandika no gusoma ageze mu wa 6, tubabwira abana batamashuri kubera inzara. Mbese icyo kibazo nawe yageze harakemera, avuga ko giteye ubwoba. Ikindi yemeye nuko abana b'abanyarwanda bagwingiye ndetse bakaba barishwe n'umudari. Ibyo ariko nabyo yarabivuze. Icyakora cyiza nuko yabivuze nawe yemeye ko bibaho. Urumva rero ko ibibazo birahari, kandi noneho ikintu cyatangaje nuko yageze akabyemera, kuko ubundi yavuga bavuga ko bageze ku bintu by'ubudahangarwa kimwe n'abandi bose babategetsi bo mu Rwanda. Ariko ubu ngubu usanga mu cyagaragaye nanone nuko usanga Kagame asa naho yicishije bugufi, kuko hari naho avuga ati abanyarwanda iyo bagiye mu bihugu bidukikije usanga bafashwe nabi. Mbese yavuze ko abanza arabafite, avuga ko ibihugu bikikije u Rwanda ari abanzi b'u Rwanda. Ibyo nabyo ntabwo ubundi yabivugaga, ariko urumva yageze aratora arerura, avuga mbese ko u Rwanda ruri hagati nk'ururimi, kubera ko ibihugu byose birukikije nta na kimwe kirucira akaro rutega. Ibyo kandi ngira ngo yanabivuze nanone anarangiza uriya mushyikirano awusoza, ndetse no mu kiganiro yahaye itangazamakuru nyuma yaho naho yemeye nanone ko u Rwanda rwugarijwe n'ibitero bya FDLR icyo gihe, kuko muribuka ko bakomeje kubihakana, umuvugizi w'ingabo arabihakana, ariko yageze aho nawe arabyemera, aravuga ati hapfuye abasirikare 2 cyangwa 3. Yego yabivuze wumva asa n'umamaho, ariko rero yemeye ko bihari nabyo, naho abamukikije bose b'ingabo bari batinye kubyerura. Byerekana rero ko kiriya gitero kigomba koko kuba cyarabakoze mu nkokora, cyarabakomye mu nkokora, kuko iyo urebye bizamurandasi FDLR ibintu yerekanye yafashe, ari imyambaro, ari imbunda, ari ibindi bikoresho bya gisirikare, usanga ari byinshi cyane. Kandi koko uwo muvugizi wa FDLR yavuze ko basakiranye n'izo ngabo z'u Rwanda zari zije kwendereza impunzi ziri muri Kongo, muri za Rugari, bakazitangira kugira ngo zidakora ibara, kuko muribuka ko ziriya ngabo z'u Rwanda ziza muri Kongo zikica abantu. Icyo gihe ngo barazitangiriye, bazisubiza inyuma, ndetse barazikurikirana bazigeza mu Busasamana hariya aho basenye ibirindiro byazo. Ikindi umuntu yavuga nuko nkuko nabivuze mu kanya, wabonaga Perezida noneho Kagame asa naho yitonze, kuko n'abaministre yavugishaga wenda babaza ati programme ni kuki itagenze neza, byagenze bite, wasangaga bavugisha noneho nk'abantu, ntabwo ari nka mbere. Mwaramubonye Gabira aho yabwiraga abantu wagira ngo nutwana twe cyangwa se abawoyi, ariko nabonye avugisha bari abaministre Professeur Shyaka, nabonye avugisha ministre Gatete, avugisha guverineri wa Banque Nationale Rwangombwa, bose yabavugisha kubona asa n'uvuga yigengesereye, avuga ati ntongera kugira uwo ntuka. Ubundi yabahamagaraga wagira ngo ni nk'ababuyi be, ariko ubu ngubu babonye ko yabavugishaga mu cyubahiro, ndetse nta nubwo yatinye no gushyonyagiza abaministre nka Soraya, avuga ko ari abaministre
bafite amaraso mashya bazateza u Rwanda imbere. Mbese wasangaga koko yahindutse, ariko kugira ngo ahinduke birumvikana arugarijwe. Murumva ari abo baturanye na ibihugu bituranye n'u Rwanda, ari ibyo bitero byose baravuga, ndetse igihe babivugaga bavuze ko n'ubundi mu byo kuwa gatanu kuwa gatandatu hariya mu ishyamba rya Nyungwe n'ubundi abantu bitwaje ibirwanisho ngo batwitse imodoka 3 bica n'abantu 3. nanone urumva rero arugarijwe, ntabwo ari ibintu byo gukina. Niyo mpamvu ngira ngo atangiye kureba ko agomba nawe gucisha make kuri ibyo. Kandi by'iterambere nk'uko nabivuze, usanga abategetsi bose barerekanye ko ibintu by'iterambere koko ntabihari. Nakurikiye raporo Minisitiri w'Intebe Ngirente yatanze, usanga iyo abivuga aravuga ati twageze kuri, ariko wabisobanura ugasanga, wabisesengura ugasanga iterambere ntaryo. Ndongera ngaruke nko ku burezi, hari aho yavuze ati abana 55,533 bari baravuye mu ishuri barisubiyemo. Namwe mu nyumvire abana 50,000 kugeza igihe bava mu ishuri bagata ishuri. Ngira ngo mu makuru ya radio Inkingi twakomeje kuvuga ko abana bo mu Rwanda ntabwo biga kubera ko baba bashonje, barara batariye. Umwana utarayuriye kumubwira mu gitondo ngo najye ku ishuri ntibishoboka. Ngira ngo mugenzi wanjye Primitive ahora bivuga, avuga ati abana b'u Rwanda aho kujya kwiga bajya mu muceri kurinda inyoni kugira ngo barebe ko babaha intica ntikize yo kurarira, ubundi bakajya gukora imirimo ivunanye kugira ngo barebe ko babona akantu ko gushyira ku munwa. Biriya rero urabona Ngirente iyo avuga ati abana 55,000 bari baravuye mu ishuri basubiyemo, nabyo nta wabyemera kubera ko 50,000 ni benshi. Niba yaravuze 55,000 ni ukuvuga ko hari n'abandi basigaye hirya batajya biga. Mbese none se higa nde niba 50,000 byari byaravuye mu ishuri, higa nde koko? Namwe mu nyumvire. Ikindi umuntu yavuga nuko abantu bose baje muri iriya nama basa n'abaramya Kagame. Perezida Kagame niwe watugejeje kuri ibi, Perezida Kagame niwe waduhaye inguzanyo, Perezida Kagame niwe waduhaye imihanda, Perezida Kagame niwe waduhaye ibi. Ariko ntabwo ariko bigomba kugenda. Ni ukuvuga ko abantu bakorana na Kagame, abaminisitiri n'abandi bakozi bose, wagira ngo ntacyo bakora. Ubundi umuntu yagombye kuvuga ati u Rwanda rwateye imbere, twabonye imihanda, ariko ntabwo bavuga ngo Perezida Kagame niwe watumye nigira, niwe wampaye iki. Birabyerekana bya bintu by'ubuhake byo gushonyagiza abantu kandi atari ngombwa. Mu Gifaransa ni ibintu bita culte de la personnalité. Ni nko kuvuga ngo umuntu umwe niwe kamara, ntabwo ari byo rero. Nta watinya kuvuga ko uriya mushyikirano, murumva abantu 3,000 bose barahaye amatike y'indege bakabacumbikira, ayo n'amafaranga ya leta agenda. Kandi usanga iyo urebye neza usanga nta nicyo bimaze. Yego biriya bintu by'umushyikirano ni ibintu bashyize mu itegeko nshinga, ariko usanga ntacyo bimaze kuko iyo barangije barongera bakanywa bakarya bagataha. Kandi niyo wumvise n'umushyikirano w'umwaka ushize mu 2017 ukumva uko Minisitiri w'Intebe Ngirente yavuze ibyo bagezeho, wumva nta njyana bifite, wumva nta musemburo urimo rwose. Nuko nyine ari bituma nyine Kagame wongera kumukomera amashyi, bakongera bakavuga ko ari umuperezida w'igihangange. Ariko ubundi usanga ari ugupfusha ubusa. Kandi ngira ngo nabyo Kagame yabigarutseho no muri biriya yari yagiyemo gushyigikira ingabo muri za Gabiro. Ariko usanga nubwo avuga ati ntitugapfusha ubusa, usanga gupfusha ubusa nyamara byarahawe intebe mu Rwanda. Nicyo umuntu yavuga. Reka turebe mu ncamake andi makuru avugwa. Icyo twababwira nuko ku itariki ya 11 Victoire Ingabire Umuhoza, president wa FDI Inkingi, yagiranye ikiganiro n'umunyamakuru wo muri Canada witwa Phil Taylor. Muri Phil Taylor report rero akaba ari radio y'Impuzamahanga yumvikana. Victoire Ingabire yagarutse ku bushake bwa P5 iri y'amashyaka 5 yasabaga Kagame ko habe imishyikirano kugira ngo bari uko bagarura igihugu mu mudendezo. Ibyo rero yabigarutseho avuga ko ari byo byonyine byatuma u Rwanda rugira ahejo hazaza heza nkuko bakunda kubivuga. Avuga rwose ko icyo yita iriya dialogue inter-rwandais hautement inclusif, ni ukuvuga gushaka abanyarwanda bose bakabakoranye, abavuye imihanda yose, bavuye mu mashyaka yo hanze, bavuye mu mashyaka
ari imbere mu gihugu bavuye mu miryango itagira aho ibogamiye, abo bose bagaterana bakiga ku kibazo cy'u Rwanda, bakiga uko abanyarwanda basabana ba nyirabyo, atari biriya byanyubereshwa bahora badukangisha ko bari mu mishyikirano n'ibindi, kandi ntaho bijya ntaho biva. Ku itariki ya 12 y'ukwezi kwa 12 niho Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda yasohoye itangazo igaruka ku mibanire mibi iri hagati y'u Rwanda na Afurika y'Epfo. Uwo mwuka mubi rero ukaba warakuruwe n'ibintu ikinyamakuru Rushyashya, muzi ko Rushyashya ari ikinyamakuru cya Rutwitsi, ariko bavuga ko ari ikinyamakuru cya DMI, bari abantu bashinzwe iperereza rya gisirikare, akaba rero bagikoresha, rero bakoresheje umuzindaro wabo witwa Tom Ndahiro, akaba yandika rero ibintu by'ibipfayongo bitagize icyo bivuze, abafatanije n'undi mwene wabo witwa Burasa, byatumye mbese bigiye kubateranya, byica umubano w'u Rwanda na Afurika y'Epfo. Muri icyo kinyamakuru Rushyashya kivuga ko uriya mu Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Afurika y'Epfo, Madame Sisulu Rungwe Sisulu, bavuga ngo ko ari inshoreke ngo ya Kayumba Nyamwasa. Namwe mu nyumvire ikinyamakuru kizima gitinyuka ibintu nk'ibyo. Kayumba Nyamwasa rero bamuvuga kubera ko uriya minisitiri yamaze iminsi avuga ati nyamara leta y'u Rwanda yarigombye kugira imibonano n'abayirwanya, ati ibyo ngibyo rwose ibaruwa banditse narayibonye, nibyo twahoze tuvuga Madame Ingabire yagarutseho, ati iyo baruwa narayibonye, ati sinzi impamvu leta y'u Rwanda itareba abo tavuga buri umwe nabo kugira ngo bavugane nayo, aho kugira ngo rero bamusubize bavuge bati iyo mishyikirano wenda ntishoboka, ahubwo babwira ibyo binyamakuru byabo birabatuka. Ndetse na uriya Minisitiri Nduhungirehe nawe avuga ko ibyo bintu ngo Afurika y'Epfo igomba kwiga ibibazo byayo ngo ntiyivange mu bibazo by'u Rwanda. Mbese ugasanga icyitwa diplomasi cyarabananiye, ahubwo basigaye bakoresha ibitutsi. Ubwo rero muri iriya tangazo leta y'u Rwanda yarimo yikurayo, ivuga ko rwose nta kibazo gihari, kandi ikibazo kirahari kuko Afurika y'Epfo yaravuze iti ntabwo mushobora gutuka minisitiri wacu ngo tubirekeraho, ibyo bintu tugomba kureba tukazabifatira ingamba nyazo muzibonera. Ubwo rero urumva u Rwanda ntabivuze ngitangira, aho Perezida Kagame yavuze ati ibihugu duturanye byose nta na kimwe kidukunda n'abanzi bacu, none hiyongereho Afurika y'Epfo, kuko Afurika y'Epfo nacyo ni igihugu gikomeye cyane kandi gifite uko gifite akamaro kanini cyane mu bihugu bya Afurika no mu migendekere ya politike yo muri Afurika. Reka rero ndagize iki gika cya politike nibutsa ko dukomeje guhamagarira leta y'u Rwanda kwerekana aho Boniface Twagirimana yaba yaragiye, kuko iminsi ishize hafi amezi 2 n'iminsi mike Boniface Twagirimana ashimuswe n'ubutegetsi bw'u Rwanda hariya muri prison y'Impanga, ahantu bamujyanye kugeza ubu ntiharamenyekana. Kuri za murandasi rero no mu ishyaka FDI inkingi bakomeje kuvuga bati mwerekane Twagirimana ahari. Ibyo bintu byo kunyereza abantu mu Rwanda rwose baravuga bati bigomba gucika, cyane cyane mu vice president wa FDI akaboneka. Reka nk'ijambo Primitive Mukarwego ndamubona ku murongo atubwira ibyerekeranye n'amakuru yadusomeye ku mibereho y'abaturage. Primitive, niba unyumva wafata mikoro ukatugezaho ibyo wadusomeye. Murakoze kumpa ijambo, ngiye kubagezaho amakuru n'abasomeye mu bijyanye n'imibereho y'abaturage. Nk'uko mubimenyereye arimo ibikabine ndetse bigera no kuri 5. Hari igika kibabwira ibijyanye n'uburezi, ubuzima, n'igika kibabwira ibijyanye n'umutekano mu Rwanda, hanyuma n'ikindi gika kiri butubwire ibijyanye n'amakuru anyuranye. Ndahera rero ku gika cya mbere kitubwira ibijyanye n'ubuzima, ubujyanye n'uburezi mumbabarire. Inkuru mperaho nayo kuye mu kinyamakuru Kigali Today, itubwira yuko urubyiruko ngo rutuye mu kibaya cya Bugarama mu karere ka Rusizi rusaba ubuyobozi kongera ibikorwa remezo by'imyidagaduro, kuko ngo ibyo bafite ngo bikiri ku kigero cyo hasi, bakaba bashaka gutera imbere. Ubwo ngo bikaba byababuza wenda no kujya kuzerera cyangwa se gukora ibindi bikorwa bitabafasha kwiteza imbere cyangwa kuruhuka.
indi nkuru nayo yanditswe n'ikinyamakuru Kigali Today ikatugezwaho na Servirie Mutuyimana ati guhugura abarimu icyongereza bizatwara miliyoni zigera ku mafaranga miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Ariko nkuko mubimenyereye dukunze kuvuga yuko ireme ry'uburezi ryagiye hasi kubera ko abarimu benshi bagomba kwigisha mu cyongereza kandi batarigeze bakiga. Aya mahugurwa akaba ari ngombwa kandi akaba yaratinze, ahubwo ugasanga mu Rwanda mu ngengo y'imari yabo badateganya ingengo y'imari hagije mu burezi, kandi uburezi butagenda neza ni igihugu cyose kiba kiri gupfa, kuko abana barangiza ubungubu batazi icyongereza, batazi igifaransa, batazi n'ikinyarwanda, nta kintu bashobora kuzimarira, nta kintu bashobora kuzamarira igihugu mu myaka iri imbere. Indi nkuru nayo yanditswe n'ikinyamakuru Kigali Today nivuga yuko ngo mu myaka itarenga 3 ngo abana barokotse jenoside bazaba barangije kwiga. Ariko umuntu yibaza niba abo bana bamaze imyaka 24 batararagiza kwiga, icyo impamvu batinze kuko jenoside yarangiye hashize imyaka 24. Ubwo rero abana barokotse ubundi bagombye kuba ari bakuru, barakuze, bararangije no kwiga. Iki rero ni kigaragaza ukuntu jenoside yabaye nk'ubucuruzi bahora bayivugisha mu bintu byose. Nta kuntu na nyuma y'imyaka 50 bazaba bavuga ngo abana barokotse jenoside bazaba bakiga. Ntago mvuze yuko hatari abana barokotse jenoside cyangwa batagomba kwiga, ariko nuko usanga ikintu cyose kitagendanye neza, cyangwa bashaka kurya amafaranga ni aturutse kwenda nko hanze, bakoresha kira kintu cyo kuvuga ngo na abana barakoze jenoside cyangwa se abantu bahungabanye kubera jenoside. Jenoside rero yabaye nka mu gifaransa byo rakwita fond de commerce, ni nk'ubucuruzi, ni nk'ikintu kizana, ni nk'igishoro kizana amafaranga mu Rwanda. Indi nkuru nayo nayikuye mu kinyamakuru Kigali Today ikatubwira yuko umushyikirano ngo uheruka kuba ngo watumye abana 55,500 na 533 ngo bari barataye ishuri barisubiramo. Ariko biriya ntabwo ari umushyikirano, kandi niba ari no umushyikirano wabaye ntabwo ari uzatuma bari abana bata ishuri batongera kurita, kubera ko twabonye yuko impamvu baritari kubera ubukene, kubera inzara. Abana bananirwa kujya kwirirwa bicira isazi mu maso, kandi ntabwo washobora kwiga umunsi wose cyangwa mu minsi 2 utararya. Ababyeyi ntibabona n'amafaranga yo kubagurira imyenda yo kujya kwiga cyangwa se n'ibindi bikoresho. Ikintu rero kizatuma zerera ry'abana cyangwa se guta ishuri bivaho nuko ubutegetsi bwo mu Rwanda bwaha abaturage ubushobozi bwo kwita ku bana babo nk'uko babyifuza, kandi nk'uko umwana wese agomba kwitabwaho akagira ubwisanzure mu mibereho ye. Indi nkuru nayo mu burezi nitubwira yuko ngo bwa mbere mu Rwanda ngo hagiye gutangira ikoranabuhanga rya mobile mapping. Iryo koranabuhanga rikazatangirira mu ishuri rikuru ry'ubumenyingiro muri Nesi Ruhengeri. Ubundi ngo rikazajya rirushaho gufasha nk'abantu bakora ubushakashatsi kurushaho gukora ubwo bushakashatsi babonye amafoto, kandi amafoto ngo azajya abikwa kandi akoreshwe neza. Ikaba ari iterambere rizafasha abantu bazakora ubushakashatsi mu Rwanda, tukaba tugishimiye. Indi nkuru nayo kuye mu kinyamakuru Kigali yanditswe na Jean Claude Munyantore ati Perezida Kagame yiyemeje gukemura burundu ikibazo cya buruse z'abanyeshuri. Dukunze rero kubigarukaho, iki kibazo cya buruse z'abanyeshuri kigiye kumara hari nk'imyaka irenga 6, uko umwaka uje Minisitiri ugiyeho uburezi ntabwo ashobora kugikemura, kubera ko iriya buruse igera ku banyeshuri itinze. Twabanje kuvuga yuko amafaranga babaha adahagije, kuko ibintu biriyongera ku isoko, ibintu byose biriyongera, amazu bakodesha akiyongera, aho bagura ibitabo naho babikodesha bikiyongera, ibintu byose ugasanga birahenze, kandi abo banyeshuri ntibashobore kubona amafaranga ahagije igihe abonetse, kuko nta nubwo azira buri gihe. Niyaje rero ntiyabaga ari menshi, wasanga hari bamwe cyane cyane nk'abakobwa bajya gukora akazi k'uburaya, cyangwa se bakemera ruswa y'igitsina kugira ngo abantu bakodeshere babahe amazu bashobora gucumbikamo, cyangwa se babahe ibyo kurya. Ibindi nk'abahungu ugasanga bagiye gukora akazi k'ubunyonzi, bagiye gukora akazi k'ubuzunguzayi. Ibyo byose ntabwo bituma umuntu ashobora kwiga yisanzuye cyangwa afite umutima utuje, kubera ko abatekereza ese ejo nzarya iki, ejo nzakura udufaranga two kwishyura iki. Ugasanga rero abanyeshuri bahora bahangayitse. Niba rero Perezida ubu ngubu ari bwo yibutse rero kiriya kibazo, ntabwo tuvuze ngo ni kera, ni byiza, kuko aho kugira ngo bihere kandi agumye kubirebera, kandi byose ntabwo bikorwa atabizi, bikorwa na leta ari we wayishyizeho. Ntabwo rero yaza kuvuga ngo agiye kugikemura, ubundi yatize kugikemura, kuko ibibazo byose niwe bigomba, niwe bireba, niwe washyizeho iriya leta, niwe ureba ukuntu abo baminisitiri bashyizeho bakora.
indi nkuru nayo kwe mu kinyamakuru Kigali Today itubwira yuko ngo u Rwanda rugiye gukora ngo urutonde rwo guko kaminuza ngo zarwo ngo zizajya zihiganwa. Muzi rero ko mu Rwanda hari ibintu ngo byo guhiga, bakagira gutya bakimura abanyeshuri bataratsinze, bakagira gutya bagaha diploma abantu batigeze barangiza bafite ubumenyi. Mwabonye yuko bimwe byo guhiga hari abantu bigeze kurangiza muri biomedical Kigali bagera kuri 400 bageze ku kazi, bakajya baherwa gukora, bakajya baherwa ibintu bakoresha. Hanyuma inama y'igihugu yemeza yuko abadepite bemeza yuko abanyeshuri bagomba gusubira mu ishuri. Nta hantu byabaye, ni ibintu biteye agahinda kubona abantu barangiza kaminuza hanyuma bakagomba gusubira mu ishuri, kuko icyo gihe bibazaga ninde uzabarihira, ninde uzongera kubaha amafaranga yo kurangiza aya mashuri. Ibi rero ni ibigaragara biriya byo guhiga. Ni byiza ko abantu ku ishuri rivuga riti ngiye tugiye guhiga, bari twebwe dutsindisa abanyeshuri benshi, kandi abanyeshuri batsinde bafite ubumenyi koko bazajye gukoresha. Rero ntabwo ari byo guhiga byo kwimura abanyeshuri, uko nibyo bikunze kuba. Indi nkuru nayo kwe mu kinyamakuru Umuseke ikatugezwaho na Angelique Hatangimana atubwira ko ngo mu uburezi ngo Perezida Kagame yavuze yuko ngo uburezi ngo bureba abantu bose, uburezi bureba abantu bose, ariko abantu bose cyane cyane abayobozi, kuko nibo bateganya batanga integanyanyigisho, nibo bateganya integanyanyigisho y'abanyeshuri bazahabwa. Ubu integanyanyigisho yagombye kujyana n'ibyo igihugu gikeneye, nibo baba babizi, nibo bashyiraho ingengo y'imari izafasha abanyeshuri. Kuvuga rero ngo bireba abantu bose ni byiza kuvuga, ariko cyane cyane bireba abayobozi. N'iriya leta ya Kagame iba yagiyeho, kubera ko niwe ugega izo ari ingengabihe cyangwa integanyanyigisho n'ibindi byose birebana n'uburezi. Kandi kugira ngo uburezi bugire ireme byose bitangwa na leta, kuko dukunze kuvuga ko impamvu utagira ireme nuko abanyeshuri biga nta bikoresho bafite, n'abarimu babigisha ntibahembwe cyangwa ntibahembwe igihe, buri muntu rero agakora nta murava afite. Indi nkuru nayo ikuye mu kinyamakuru Umuryango yanditswe na Sanzimana Ernest atubwira ngo kugira ngo urubyiruko rudafite inzozi ngo nko kugira ibimasa ugategereza ngo umukamo wabyo. Bikaba byaravuzwe n'uwitwa Bamporiki. Bamporiki akunze kugaragara cyane kuri ku byo bita za rezo sosiyo, avuga amagambo cyane cyane ukibaza aho ayo magambo bayahavanye. Urubyiruko rugira inzozi. Twabonye ko urubyiruko rwo mu Rwanda rwose rwinshi rufite inzozi, ariko ntabwo batuma inzozi bazigeraho, kubera yuko twabonye ko nk'abarangiza bafite ubushobozi bwo kwihangira imirimo, ariko bakajya gutya bakahangira imirimo bakabaca imisoro irenze uko ibyo bunguka, ku buryo badashobora kunguka ngo biteze imbere. Ikindi n'abagiye gusaba inguzanyo muri banki kugira ngo batangire imishinga yabo, banki ikabashyiraho amananiza, bakabasaba ingwate, kandi ingwate ntazo bafite, wenda uturima twabo baratugwatirije biga, ku buryo byose ibyo ngibyo bibuza urubyiruko kugira inzozi. Naho kuvuga ngo urubyiruko rwo mu Rwanda rufite inzozi, ariko inzozi ntago rushobora kugerwaho n'ibikorwa byabo. Leta uko ikora, leta y'abajura yambura abantu bose, ikabuza abantu kwiteza imbere, ikabuza abantu kwikorera imishinga, niyo ibabuza kurangiza inzozi zabo. Igice cya kabiri ngezeho ni igice kitubwira ibijyanye n'ubuzima, naho ndahera ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Kigali Today itubwira ko rimwe 40% ngo byafite ihungabana ngo baracyashakira ibisubizo mu madini no mu masengero. Twabonye yuko mu Rwanda hari amadini arenga ibihumbi agera kuba yagera no ku 3,000, kandi ayo madini y'icyaduka yose yaje nyuma y'1994 FPR imaze gufata ubutegetsi, kugira ngo ahari izahaze Kiliziya Gatolika yari imaze guca umutwe, yiciye abasenyeri, yishe abapadiri cyane ryose, ivuga ngo irega Kiliziya ngo yijanitse muri jenoside. Hanyuma haza ayo madini y'icyaduka, niyo yaje guwasa nka nge mbona ari nko guhungabanya abantu, kuko amadini araza abantu bakirirwamo ntibagire ikintu bikorera, bakirirwa bagenda imisozi ngo bagiye gusengera hanaha bakararayo, ntawe umenye uko abana baraye, ntawe umenye uko umugore yaraye. Ni ibintu rero bisa nk'ibibuza abantu ahubwo gukora imirimo yabateza imbere.
ntabwo wenda hari abajyamo kugira kubera guhungabana, ariko hari n'abajyamo kubera inzara, kubera ubukene, kubera ko ibibazo biri mu Rwanda abantu bahungabanye ku buryo butandukanye. Hari abahungabanye kubera intambara, hari n'abahungabanye kubera inzara, kubera kwamburwa utwabo, kubera gusenyerwa, kubera kutabona ingurane bamaze kubasenyera. Uri umugabo wari ufite inzu bakaza bakayishyira umusaraba bakayisenya, bugacya utazi aho ushyira abana bawe, utazi n'aho urara, nabyo ni uguhungabanya. Cyangwa se ugahinga amasaka, bwacyo ugasanga bayaranduye ngo wayahinze ngo batakwemereye, ugahinga ibirayi uzi ko uzabicuruza, ukabona amafaranga yo kwirwa no kwiteza imbere, ukabura aho ubigurisha cyangwa bakabuza kubisarura. Ibyo byose ni guhungabana, ariko ibintu byose bakavuga ngo ntabwo jenoside ihungabanya abantu gusa, imikorere y'ubutegetsi bwo mu Rwanda iriho ubu ngubu ihungabanya abantu mu ngeri zose. Indi nkuru nayo ikuye mu kinyamakuru Kigali Today, ikatubwira yuko ngo ikibazo cy'imirire mibi mu bana ngo kigiye gukemurwa ngo mu gihe gito. Ibyo byose bikaba byaravuzwe na Perezida Kagame, ariko ibi ngibi nk'uko nabivuze, ikibazo cy'imirire mibi nk'ibyo byose namaze kuvuga, ni ukubuza abantu guhinga, ni ukubuza abantu gusarura, ni ukubuza abantu ubwisanzure. Byose ntabwo usibye ko bageraho bakavuga ngo ntabwo abantu bazi guteka. Wananirwa guteka se ufite ibyo uteka? N'umusaza amenya gutekera abana be, nkanswe umuntu muzima ngo yarananiwe guteka ngo kubera ko ngo atazi ngo guteka ngo indyo iboneye se wayibona hehe ntabyo ufite uteka? Abari nko gukina abantu ku mubyiba, kandi byose ikibazo ni perezida na leta ye n'ukuntu ubutegetsi bwe bukora. Niba noneho rero yibutse yuko hari ikibazo cy'imirire mibi, nagikemure, kandi arabishoboye, agabanya amafaranga yo guhora mu ngendo. Nahoze ndeba yuko ngo muri cyumweru ngo agiye kujya muri Cote d'Ivoire, avuye muri Afurika, ahantu buri mu cyumweru Perezida Kagame niwe mukerarugendo aba yagiye. Ayo mafaranga agendesha yose ni leta n'abanyarwanda niyo yagombye kubatunga, ariko yirirwa mu ngendo zitarangira. Nkomereje ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Igihe itubwira yuko iyo nkuru ikaba yaranditswe na Tabimu Hakizimana, ngo imbamutima z'ingimbi n'abangavu ngo mu gukomererwa na serivisi zo kuboneza urubyaro. Ni ukuvuga yuko bari abana, twagumye kuvuga ko hari abana benshi batwara inda cyangwa bakarwara indwara zifatirwa mu mibonano y'igitsina, kubera yuko batasobanukiwe, kubera yuko ari abakene bakajya gushakira ubuzima mu bintu abantu babashukisha. Byose nibyo bituma batwara na zanda zitateguwe, ugasanga ubuzima bw'abana burahagaze. Ibi rero ni ibintu leta yagombye kwitaho, kuko ni kimwe cyica n'abanyarwanda, kuko bari abana bahungabana bakiri batoya, ntabwo bazagira ubuzima bwiza, kandi n'abana bazabyara nabo ntibazagira ubuzima bwiza. Indi nkuru nayo ikuye mu kinyamakuru Igihe, ikaba yaranditswe n'abashinzwe ikinyamakuru, batubwira yuko ngo mu kubyara umuhungu ngo byaba byongera ibyago n'agahinda bikabije ku mugore iyo amaze kumubyara. Ni ukubera iki? Ni ukubera ko mu Rwanda hari ibibazo byinshi. Aravuga ati umwana w'umuhungu mbyaye, ko kera umuntu abyaraga umwana w'umuhungu akavuga ati nzamuraga isambu, nzamuraga inka, mfite 5 nzamuraga imwe. Ubu ngubu abyara umwana w'umuhungu akavuga ati umwana w'umuhungu azabaho gute, nzamuraga iki, azatungwa n'iki? Nicyo rero gituma abanyarwandakazi benshi babyara abahungu bakarushaho guhangayika aho kwishima igihe bamaze kubabyara. Indi nkuru nayikuye nayo mu kinyamakuru Igihe itubwira yuko ngo hari abanyarwanda ngo bakomeje kuzira akarengane bazira abavuzi, ariko ntabwo iyi nkuru yavuzwe n'igihe gusa, ahubwo hari ibinyamakuru byinshi byayigarutseho bivuga yuko hari abantu bakoresha ubuvuzi, bakora kwa muganga ntibakore uko bagomba kubikora. Iriya nkuru yanditswe kubera ko mu karere ka Muhanga hari umuntu bamuvura sida, bakamuha imiti y'umuntu urwaye sida, kandi uwo muntu nta sida arwaye, yasuzumwe nande. Kuki bamuha iyo miti? Kuki batakurikirana ngo barebe? Cyangwa se niyo bafata imiti ugasanga abantu bakora mu Rwanda benshi niba ari ugukora akazi badashaka, cyangwa se ari gusugura abarwayi cyangwa gusugura abantu, ukabyibaza bikakuyobera. Kandi bikunze kubaho, twakunze kubona yuko hari abantu bakora kwa muganga basuzugura abaturage, basuzugura abarwayi, ntibabaha imiti bagomba kubaha, cyangwa se ntibavura uko bigomba gukorwa. Hari wa wundi babwiye, murabyibuka inkuru yigeze no bagurisa Minisitiri w'Ubuzima, bahaye amaraso ngo najye kuyasuzumisha, avuye ibyumba yirwaye agendana mu ntoki. Ibyo arantu byabaye, kandi bagize ngo bafite za drone zo kujya kujyana ayo maraso. Hari abavura abana bakavuga ngo bapfuye kandi bariho. Ni ibintu biteye agahinda, ibintu bibera muri Minisiteri y'Ubuzima biba mu Rwanda.
igikagezeho ni igika kitubwira iterambere ridafashe, ngahera ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Umuseke yanditswe na Jean Pierre Nizeyimana itubwira ko abakozi bo mu ruganda ngo rutuganya amata ruri mu murenge wa Bukure muri Gicumbi ngo bavuga ko ko bibabaje ngo kubona insinga z'amashanyarazi zica hejuru y'uruganda rwabo bagahendwa, ariko kugeza ubu ngubu bakaba ntayo bafite kubera ko bagomba kugura essence yo gukoresha amamashini atunganya ari amata kandi hari insinga z'amashanyarazi. Rero ni bigaragaza yatemere dafashe iryo terambere ryagombye kuha ubushobozi bari abantu bafite uruganda kubagezaho amashanyarazi. Indi nkuru nayo kuye mu kinyamakuru Umuryango yanditswe na Dusingizimana Remy atubwira ko abafite ubumuga ngo bukomatanyije bwo kutumva no kutavuga ngo bifuza kwitabwaho mu muryango nyarwanda. Ibiro ni bigaragaza ryatembere ridafashe ahantu hari iterambere ubundi bashyira imbere gufasha abantu bafite ubumuga kugira ngo nabo bagire icyo bimarira kandi bumve ko ari nabo ari abantu bazima bashoboye kugira icyo bashobora gukora, ariko mu Rwanda siko bimeze, ahubwo baratereranwa. Indi nkuru ngezeho ni zitubwira ibijyanye n'umutekano. Ndumva ibinyamakuru byinshi byavuze kuri ku bintu by'ibitero. Hari ibitero byabaye muri Rwerere, hari n'ibyabaye muri Nyamagabe. Inkuru mperaho akaba ari inkuru itubwira ibyabaye muri Nyamagabe, abantu ngo bataramenyekana bakaba baratwitse imodoka 3, abandi bantu ngo 2 bakahasiga ubuzima. Ariko kuri iyi nkuru y'ibyabaye muri Nyamagabe hari undi munyamakuru wanditse muri Makuruki avuga ati uwo ni Francis Kayiranga ati ibingibi byo kuvuga ngo muri Rwerere hateye, ariko ukongera ukumva ngo muri Nyamagabe hapfuye abantu, imodoka ziratwika. Ati si ibingibi ntibyaba ari igikorwa cya Demayi cyo kuzana ikindi gitero hano ku Kitabi, kuko kiriya gitero ngo cyatwitse n'imodoka 3 z'abantu z'abagenzi bigendereraga. Ibi rero akaba ari bigaragaza yuko Demayi nk'uko basanzwe kubikora n'uwabivuze avuga ati muzi ko bigeze no gutera amagerenade bakavuga ngo ni abantu banyamwasa bayateye. Iyo hari ikibazo abantu bo mu Rwanda kubera gutekinika kwabo ntabwo ari mu mibare gusa, batekinika ibintu byinshi kugira ngo bumvishe ahari abanyarwanda ahubwo ko aribo baza kubarengera, kandi ibintu byinshi nkabira byo gutera amagerenade cyangwa se n'ibingibi uyu nguyu ari kwibaza niba atari bo babikoze kugira ngo bavuge ngo haje ikindi gitero giturutse muri Nyamagabe. Kandi igitero cyo mu majyepfo ni igitero kiganisha ku Burundi, kuko ngo u Rwanda rushaka gutera Burundi ngo kugira ngo ruzahaze Perezida Nkurunziza. Indi nkuru nayo kuye mu kinyamakuru Makuruki itubwira ngo uwitwa Kalisa McDowell ngo abona amagambo yavuzwe na Paul Kagame. Iyo nkuru iri kuri YouTube, abantu bashatse kwimva wenda bayumva ku radio Itahuka bakayumva bayira uko irambuye. Ariko uyu nguyu avuga yuko uyu Kalisa mu nkuru yanditswe na Francis Kayiranga avuga yuko ngo Paul Kagame ngo akina agatendo ngo uko abeshya yuko ngwere nisenkorana na FDLR ngo inyuma ya kira gitero cyabaye Rwerere ngo nere nise yagiteye, kandi abantu muri FDLR bo bivugiye ko ari bo bagiteye. Akavuga rero ko abigiranya n'igihe ngo Kagame ngo yiteye za grenade nko nabivugaga, ngo ashaka kubeshyera Ingabire Madame Ingabire Victoire yavuga ngo ayoboye ngo igitero ngo cyo guhungabanya umutekano mu Rwanda na General Kayumba Nyamwasa ngo ne bataraga ayo magrenade. Birashoboka ubwo nuko gukora itohoza mbese tukazamenya neza kira gitero uko cyifashe n'abagiteye abaribo, kandi bizamenyekana. Indi nkuru nayo kuye mu kinyamakuru Kigali Makuruki yanditswe na Francis Kayiranga atubwira yuko ngo Kagame we azi yuko RNC na P5 ngo bibaho, ariko witwa Sezibera we yavuze ko ayo mashyaka atayazi, ngo amashyaka ari hanze ntayazi, n'abo bantu ngo nigeze yumva uko bivuga. Nibura we Kagame nubwo atemera kuvugana n'abatavuga rumwe nawe azi ko bahari, ariko bikaba biteye agahinda kubona ari umukuru w'igihugu avuga ngo yifuza umutekano, yifuriza abanyarwanda kubaho neza, akaba atemera kuvugana n'abatavuga rumwe nawe. Kandi tuzi yuko mu bihugu birimo demokarasi byose abatavuga rumwe na leta ntago baberaho gusenya, ahubwo baberaho gufasha leta kureba ibitagenda, kuko bo babibona vuba kugira ngo leta ikosore ibitagenda. Ntabwo rero abatavuga rumwe nabo ari abantu bo gusenya, ahubwo ni abantu bagomba gufasha ubutegetsi buriho kubaka u Rwanda, kandi nabo kubaka u Rwanda biba bibareba kuko twese turi abanyarwanda aho turi hose.
indi nkuru nayikuye mu kinyamakuru ikaze iwacu, ikatubwira yuko Minisitiri Sezibera ngo yagaragaje icyo u Rwanda ngo rutekereza ku mibereho y'abimukira ubwo yajyaga gusinya hari Mahakeshi mu cyumweru gishize, hari imishyikirano yahabereye ku bintu bijyanye n'abantu bajya gushaka ubuzima ahandi. Hano aravuze ko abimukira, aravuga yuko abimukira ngo atari abanyabyaha nk'uko, ariko mu Rwanda umuntu uvuye mu gihugu bamufata nk'umunyacyaha. N'ubu abantu bari hanze twese, waba aho uri hose, bavuga ko umunyacyaha kubera ko ubudataha, ariko hariya bakajya kubeshya bakavuga ngo ababimukira ngo ntabwo bagomba gufatwa nk'abanyacyaha, kandi u Rwanda rwo rubafata nk'abanyacyaha. Rero ni ibintu ukuntu abategetsi bo mu Rwanda ibyo bavuga niba bijyanye n'ibyo bakora, akenshi bakunze kwivuguruza mu mikorere yabo no mu magambo yabo. Twizere yuko bizahinduka noneho guhera ubu ngubu abantu cyangwa bavuye mu gihugu cyangwa se abantu bari hanze ntibafatwe nk'abanyacyaha, bagafatwa nk'abanyarwanda, kandi bakaba bagira uruhare bwo kubaka u Rwanda igihe rugomba kubemerera bagafatanya, twese tugafatanya kubaka igihugu. Indi nkuru nayo nayikuye mu kinyamakuru yanditswe na Makuru Ki, tugezweho na Bikorimana Alexis, atubwira ngo u Rwanda ntiruhamya igitinyiro ngo ruzahabwa ijambo ngo rutarisabye. Ibyo bikaba byaravuzwe na Edouard Bamporiki, nababwiye ko avuga amagambo menshi. Ubwo umuntu ajya kwibaza impamvu bavuze biriya. U Rwanda se rugomba guhamya igitinyiro? Kubera iki rugomba guhamya igitinyiro? Ubwo rwagiye ruhamya umubano ushingiye kubaha ari ibihugu duturanye cyangwa se n'abantu bose, kuki hagombye kuza igitinyiro? Nuko bamenyereye gukoresha igitugu, birirwa bitinyisha ku baturage, birirwa batinyisha ahantu hose. Ntabwo ugomba guhamya igitinyiro, ugomba guhamya umubano n'ubwumvikane n'ubwubahane. Numva icyo cyagombye kujya imbere aho guhamya igitinyiro. Indi nkuru nayo itubwira ibijyanye n'umutekano, nayo nayikuye mu kinyamakuru Makuru Ki, ikaba itubwira yuko mu karere ka Kayonza ngo abaturage ngo basabwe ngo kudatinya gutunga agatoki ahagaragaye ihohoterwa. Ibi ngibi gutera agatoki abandi ariko ntabwo ari umuco mwiza, umuco wo kuregana, kandi muzi ko mu Rwanda ukuze kuhaba, ariko akaba atari umuco bundi wagombye kuranga abantu. Ubutayo haba hari abantu bashinzwe gutohoza muri Minisiteri y'Ubucamanza y'Ubutabera, hagombye kuba abantu bashinzwe gushakisha ayo makuru, bagashakisha umuntu wakoze amakosa. Ntabwo ari umuturage ugomba kujya kuregwa undi ngo yirirwe, ubwo se agiye kumurega kubera ko amufitiye ishyari cyangwa se kubera ko batumvikana, ibyo babifata nk'ikirego. Akaba ari ibintu biteye agahinda kubona leta mbese ibwira abaturage ko bagomba kujya muri ibyo bintu, ahubwo yagombye kwibabuza, ikavuga ati hari ubutabera buzabikora, abantu bakora ubushinjacyaha nibo bagombye kubikora, ariko ntabwo ari abaturage bose, kuko hari amategeko baba bagomba gukurikiza. Umuntu utarabyize rero akora ibintu yishakiye, cyangwa se agakoresha amarangamutima, cyangwa agakoresha ibyo ngibyo by'izangano, cyangwa no kugira ngo yumvishe mugenzi we. Indi nkuru nayo yanditswe na Makuru Ki, ikatugezwaho na Francis Kayiranga, ikatubwira ko iriya nkuru nayo nayigarutseho ndababwira ahubwo inkuru ikurikiyeho yanditswe na Rabimaro umucunguzi, atubwira yuko ngo Minisiteri y'Ingabo ngo yatangaje ko ngo hari abantu bataramenyekana bateye igitero. Iriya nkuru yavuzwe n'ibinyamakuru byinshi cyane byo mu Rwanda byayigarutseho. Nkakomereza ku nkuru yanditswe na Placide Kayitare, iyo ngaho ni mu kinyamakuru Ukwezi, itubwira yuko ngo umugore yafatanywe abantu 26 harimo abamugaye n'abana abakoresha akazi ko gusabiriza. Ibi rero ni ibintu biteye agahinda kubona umuntu afata abana akabakoresha. Uwo mugore ngo yitwa Wishakira Divine, afite imyaka 44, akaba akora kariya kazi ntibabimenye, agakoresha abana n'abana abuza kujya kwiga, abana bakirwa basabiriza kandi amafaranga ibyo basabirije akariwe babiha. Indi nkuru nayo itubwira ibijyanye n'umutekano, nayo yanditswe na Rabimaro umucunguzi, nitubwira yuko umunyamakuru Focus Ndayizera ndumva hagiye gushira nk'ibyumweru 3 mu munyamakuru abuze ngo bazamucira ngo urwa Pilato mu gikari. Bene ukuvuga ko bazamurenganya, kandi hashize igihe uriya munyamakuru abuze. Ibi rero nibigaragaza yuko amakuru mu Rwanda tuyagezwaho ni byiza, ariko abanyamakuru baragowe, bararengana. Hari igitabo cyanditswe n'umuhinde wabaga mu Rwanda wakoranaga n'abanyamakuru yitwa Anjani Sundaham, avuga muri icyo gitabo, avuga mbese mu ibintu bibabaje ukuntu abanyamakuru ukuntu barengana, ukuntu batotezwa, n'ukuntu badashobora kuvuga amakuru uko bayatekereza n'uko bayabona, ahubwo bagomba kuvuga ibintu leta ishaka ko bavuga. Bikaba ibintu biteye agahinda ko nta bwisanzure bw'itangazamakuru riri mu Rwanda.
igika ndangirijeho muri aya makuru n'abateganyirije mu bijyanye n'imibereho y'abaturage ni igika kitubwira amakuru anyuranye ndahera ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Inyenyeri yanditswe na Placide Kayitare atubwira yuko ubwo ni ku kwa gatandatu mu mabare w'icyumweru gishize hari ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 12 aribwo mbese abantu bibutse yuko wari perezida Gerwari Kayibanda wabaye perezida wa Repubulika y'u Rwanda wa mbere imaze kubona ubwigenge wakurikiye perezida wari perezida w'agateganyo ari we Dominico Mbonyumutwa ngo yitabye Imana ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'1976 afite imyaka 52 ubu rero hakaba hashize imyaka 42 abantu bakaba batagomba kumwibagirwa kubera yuko yakoreye abanyarwanda benshi yakoreye abaturarwanda ibintu byinshi niwe watumye mbese abantu bigobotora ingoma ya Gihake hari maze imyaka 400 yarabajyanye mu bakora uburetwa bajya guhakwa kugira ngo bashobore kubaho ibyo rero abantu babona ubwigenge hanyuma aza kuvanwaho na perezida Habyarimana ku itariki ya 5 z'ukwezi kwa 7 umwaka w'1973 hari abantu rero benshi rero bakoze mbese navuga nk'itohoza ku rupfu rwe bakaba barabikozemwe ikiganiro umuntu ashatse kubyumva ku buryo burambuye ashobora kucyumva ku radio Ikondera Info cyangwa akaba yajya no gusoma ibitabo buri yageze ku Ikondera bamuha ibisobanuro bihagije akaba rero ari niyo nkuru ndangirijeho ubwo akaba ari ukugira ko yuko dashobora kwibagirwa abantu bacu bitabye Imana dashobora kwibagirwa perezida Mbonyumutwa ukuntu imva ye baje bakayitaburura umuntu akaba atazi aho bamushyize na perezida Kayibanda nta mva ifite mu Rwanda perezida Habyarimana we nta nimva yigize ubona kuko ntibabonye n'igihe cyo kumushyingura rero akaba ari ibintu byatumye abanyarwanda twibaza ese Kagame we ntago mvuze ngo azapfa ryari cyangwa azagira gute ibizamubaho ni gute ko abantu bayoboye igihugu cyo mu Rwanda bose nta numwe dufitiye imva nibwo ari ibintu biteye agahinda kuko ahandi usanga abantu bayoboye igihugu babubaha n'imva zabo zubahwa umuntu akagira amateka abantu bose bakagira amateka ariko mu Rwanda nta mateka tugira kuko ari ibintu biteye agahinda akaba ariyo nkuru ndangirijeho yaduha kwibaza uko turiho ubu ngubu ese ejo tuzadufite amateka yacu nayahe amateka y'u Rwanda y'abanyarwanda twese nayahe ndagusuhuje Jean Pierre Nkurunziza niba unyumva wafata ijambo muri iki gitondo murakoze cyane bwani Gaspari namwe bakunzi ba radio televiziyo nyingi mudukurikiye komeza amakuru yacu mu byerekeranye n'ubukungu mwigera migambi turasanga mu igiti ngo Minicom yagumishijeho ibiciro bisanzwe ngo by'ibirayi ni mu munsi mu kinyamakuru Igihe akadomekome ariko nanone umusanze muri nkuru bajya ati ngo ubuke n'ibiciro ngo bihanitse ku mbuto y'ibirayi ngo biremereye abahinzi ariko ukibaza irigena migambi gutegeka abaturage gukoresha ibingibi ugasanga batumye abaturage bahuzagurika kubera ku nyungu z'abantu ku giti cyawe ko irigena migambi ugasanga nta gahunda rihamye ihari ngo inzira ya Isaka Kigali ngo bateraniye Kigali bashaka uko yubakwa ariko ugasanga ngo bakemeza yuko ngo gahunda bagiye kuzokwa ko ngo amafaranga atabashije kuboneka ariko ngira ngo nigena migambi ritabashije kureba ubushobozi bw'ibihugu runaka ngo guhugura abarimu icyongereza ngo bizatwara ngo miliyari 30 z'amafaranga y'u Rwanda ariko ugasanga aya mafaranga yose agiye kugenda kubera igena migambi rya Ministeri y'Uburezi no guhuzagurika kwa guverinoma ugasanga hari amafaranga menshi yagakwiye gukora ibintu ariko agenda akorwa mu buryo butanoze ngo Rusizi bangayikishijwe ngo n'isoko ry'abanyekongo badashobora guhaza ni nkuru dusanga mu kinyamakuru Igihe akadomo yanditse na Ephraim Musabwa ariko abahinzi bakavuga yuko ngo bafite umusaruro mwinshi ngo kandi babuze aho bawugurisha ugasanga ibintu byose n'igena migambi biba bidakoze neza ugasanga abayobozi bagombye kuvugana abaturage nta mwanya babifitiye ngo mu Rwanda igihugu nigikeneye ingufu kirimbuzi centrale nucléaire kandi abanyarwanda bicwa n'inzara nkuko tubisanga mu kinyamakuru amakuru akadomekome ariko mu Rwanda ngo nibyo bashize imbere kuko Kagame yamaze gusinya amasezerano n'abarusiya ko bagiye kubaka iyo centrale nucléaire aho ukibaza icyo bazayikoresha mu gihe ahandi bagenda bazifunga cyereka niba u Rwanda rugiye gukorana na za bombe atomique iyo mu gika cyerekeranye n'itekinika
ngo impinduka mu byangombwa byo kubaka zashyizwe mu byibanze mu mavugurura y'ishoramari muri mu mwaka wa 2020 ngo niko Claire Kamanzi RDB asobanura. Ariko ugasanga impamvu bagiye kuko nuko wenda bagiye kubeshya ibipimo kureba uko babeshya abashoramari. Ese kuki ubundi ayo mafaranga bayashirago bazi ko agora abaturage n'abashoramari n'abatagiye atari ukubeshya abaturage? ngo u Rwanda indi nkuru mu Rwanda rwatangije ubwizigame bw'igihe kirekire ngo bwise ejo heza nko tuza mu kinyamakuru igihe kome yanditswe na Ishimwe Israel. Ariko ngo Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi Ndagijimana Uzziel ngo yatanze ikiganiro avuga yuko ngo bakoze inyigo neza yumvikana yuko ngo ku mwaka umwe ngo uramutse ufite abantu 270 ngo waba ufite ngo za miliyari 14 ngo mu myaka 5 waba ufite ngo za miliyari 195. Ariko ugasanga ibi bintu batangiye ngo byo kugira bafata abaturage bose ngo bagiye kujya bategeka gutanga ibihumbi 10 ngo na 15 ngo mu kwizigama buri ku mwaka. Ariko kibaza niyo abaturage badafite ubushobozi bwo kubona amafaranga yo gutanga kuri mitiweli ibihumbi 3 ku mwaka, ayandi yo azava. Nge mbona babanjije guha abaturage ubushobozi bakiteza imbere ugatangira kujya kubabwa ngo bagiye ngo mu kwizigama bw'igihe kirekire mu gihe nta bushobozi bafite. Aho ugasanga barashaka gukora ikindi kigega nk'uko Caisse Sociale leta yimazemo amafaranga yose yakoresha ikaba yambaye ubusa, n'abizigame muri paso batabona ayo mafaranga bakaba bari gushaka andero yo gushora mu bikorwa byabo bihariye bavuga ngo n'ubwizigame bw'igihe kirekire kandi abaturage batazigera bayabona. Guverinoma ngo yemeye amakosa ngo mu kuzamura ingufu ku mafaranga ngo ya VUP. Ariko kibaza aya makosa byagiye gukorwa se bigeze uretse kujijisha abaturage no kujisha bari bitabye inama y'umushyikirano. Ubundi ibi ngibi bavuga yuko abanyarwanda batabasanzwe babizi cyangwa leta itasanzwe ibizi, ariko kugira ngo berekane ko ngo hari amavugo yagiye kwa n'ibiki giye gukorwa ugasanga nibyo bavuze. Ariko mu ndi nkuru turasanga igira iti ngo mufuragiro ngo nandi mananiza kubagana VUP ataravuzwe mu mushyikirano. Ni nkuru yanswe na Simo Kamuzinzi mu kinyamakuru Kigali Today. Ariko ugasanga niyo nkuru banayivuze ariko umva bayivuga ibice bibagirwa kuvugamo nandi mananiza arimo muri iyo nguzanyo ya VUP bita umufuragiro, aho ugenda ugatanga hafi 15,020 ngo bya service ngo cyangwa ngo byo kwiga dosiye. Ugasanga abaturage rero kandi ugasanga n'izo nguzanyo zagiye zifatirwa n'iki n'abayobozi nta nugarara abaturage bazigiraho, usanga haribo abayobozi bagenda bazigabanira hagati yabo. Ngo ikibazo cy'imirire mibi ngo mu bana gikemurwe mu gihe gito nk'uko Perezida Kagame bavuga mu kinyamakuru inkuru dusanga mu kinyamakuru Kigali Today. Ati ngo ntabwo amikoro aba akwiye ngo gushirira ngo mu mishahara ngo mu ngendo cyangwa mu bindi. Ugasanga ngo mbere y'uko ubona abantu babanje ugasanga mbere y'uko ubona abantu babanje barireba. Ariko ukibaza se yaba byibura na presidence mu rugwiro ibi babishiraga mu gaciro bakabitezo mbere yo kubibwira abandi ngo babyubahirize. Yaba Kagame yagabanyaga ingenda akora gupfusha amafaranga ubusa hanze kwirirwa ari kuzirera mu gihugu hanze, byibura wenda n'aba bayobozi abwira ngo bagabanye ngizo ngendo bapfusha amafaranga ubusa mu kujya kureba abana bakagerayo amafaranga yashize badashobora kubakemura ibibazo. Ari ugasanga muri make iyi nkuru ikishaka kugaragaza nuko ariko bagatse niba twarabashije gutekinika mu bindi byose ibipimo bigasohoka, ni gute iki kibazo kigaruka kuki mudasohora mudatekinika ngo nacyo ngo kirangire? Sanga rero ibi ntabwo bizashoka mu gihe badashobora gukemura ikibazo bagiturutse mu buryo buboneye, ukareba ababyeyi ukabafasha, imiryango ukayiha ubushobozi. Kagame ngo mu nkuru yanditswe na David Himbara yagira ati ngo mu raporo yasohotse irebera iby'imijyi ivuga ko ngo Kigali nayo iri mu mijyi ifite umwanda ukabije, kubera ko usanga ikibazo cy'abafite amazi energy ubwiherero n'iki ngo kiri hasi cyane, ibipimo byose biri hasi cyane. ni nkuru usanga mu kinyamakuru The Rwandan ngo gikaje kuri cyo nicyo gukenesha abaturage. Ngo Nyagatare abaturage 800 barishyuza miliyoni 30 bambuwe ngo n'ikigo bacukuriye imirwanyasuri. Ugasanga rero ni gahunda abaturage barakora bakavunika bagakoresha ingufu zabo, ariko ntibashobora kubona ubushobozi, ntibashobora kubona amafaranga, ahubwo baramburwa kandi leta yakagombye kubavuganira. Ngo Musanze ubuke n'ibiciro bihanitse ku mbuto y'ibirayi ni kutabuze tuvuga ngo bimereye abaturage, ariko ugasanga nyine ni leta yashize amakoperative niyo ihitamo abantu bagomba gutuburiza imbuto bagomba kurya gute. Urumva rero ni ibintu byose babaca menshi kandi barangiza badashobora kubona ayo bacukurisha ibyo bakuyemo.
kandi nanone ngo umusanzu ugasanga none abacuruzi babakoze nk'imwe byo mu Mutara muri Butare nako Huye, amazu yose ku muhanda yose barayafunze ngo babohereza abaturage ngo kujya ngo gucururiza ngo mu isoko ngo bubatse ryiza rya kijyambere. Aho ukibaza niba ibi bitarabahaye isomo i Butare Huye, kuki bajya no kubishyira ahandi muri za Musanze aho abaturage bari gutaka kubera ko amazu yabo agiye nayo kubora kumiramo ibyatsi. Ngo indi ngo sanga ni amajyaruguru ngo ubuyobozi bwiyemeje gukurikirana ngo abibye sako ngo asaga ngo miliyoni 200 mu kinyamakuru usanga mu kinyamakuru Bwiza.com. Ariko ibi byose no amafaranga bagombye guha abaturage, urumva nibo abayobozi bayitwara kuba barashizweho n'undi na RPF niyo iba yabatumye ibyo bagomba gukora. Ngo mu Rwanda ngoma imisanzu y'umutekano yazambije abaturage. Ni muri yanzwe na Gaspard Musabyimana nkuko tubisanga mu kinyamakuru amakuru.com. ari ugasanga ngo aho abaturage bavuga yuko abari mu cyiciro cya mbere badafite n'ubushobozi nabo bari kujujubya bakwa amafaranga ngo y'ingobo ngo y'umutekano ngo niba ari ngo y'isuku n'ibiki byose, kandi badafite n'ubushobozi naho kurara n'icyo bafite ariko bakagombye gufashwa na leta. Ugasanga rero abaturage barazambijwe ntibabone bafite kivugira. Igika kinini amadeni no gushira igihugu mu nguzanyo z'umurengera, aho ngo u Rwanda rwagurijwe ngo miliyoni 150 zizafasha ngo abamikoro make ngo kubona inzu zo kubamo. Ariko ikibabaje izi nguzanyo zose zifata ugasanga amafaranga agiye kujya mu mifuka y'abantu ku giti cyabo, kuko uyibaza izi gahunda. Kandi ngo ikibabaje nuko ngo guverinoma y'u Rwanda ngo na amafaranga yafashe ngo igiye kubaka ngo gufasha abantu badafite ubushobozi, ariko ngo bahembwa ku mafaranga 200 kugeza ku 700. Ugasanga ese niba bavuga ngo abantu nibo bari mu cyiciro cyo hasi gicitse cyo kutabona ubusa, ubwo wibaza abandi batageza kuri imishahara bo bameze gute? Abunyika ko bakagwe guhindura n'inyito nibavuge kuko hari abanyarwanda benshi bahembwa 30, 50, 150, abahembwa 100 n'abantu bifashije. Ukareba rero ugasanga rero ni ibintu byo kubeshya abaturage. Ni bya bindi nyine RBR dehora yubaka amazu ugasanga ari nayo kwihera abayobozi bigabana hagati yabo babeshye kandi ku nguzanyo bafashe bashyira igihugu mu madeni. Ngo u Rwanda ngo nanone ngo rwahawe ngo miliyoni 32 zigenewe imishinga yo kurengera ibidukikije. Izo ni izindi nguzanyo zafashaho kibaza aya mafaranga yose aho ajya, niba bayajugunya mugani mu cyobo cyangwa bayajugunya hehe, kuko ntabwo niba atagaragaza umusaruro wibaza hajya bikakuyobera. Ariko abanyarwanda n'ubundi ngira ngo nibo tuzayishyura uko bizagenda ibihe bigenda. Murakoze cyane, umugire umunsi mwiza. Abari badukurikiye mwese rero tubasezeyeho, mwari kumwe hano muri studio za Radio Inkingi na Musabyimana Gaspard, nkaba nshimiye Primitive Mukarwego na Jean Pierre Nkurunziza badufashije gusesengura aya makuru. Ngaho mwirirwe naho kwa mbere utaha.